Musenyeri murakoze cyane muherutse guhabwa ubutumwa bushya na Papa Francisco bwo kuba umushumba wa diocese ya Cyangugu. Byarabatunguye cyangwa mwari mubyiteze? Byarantunguye. Byarantunguye cyane ntabwo nari mbyiteze. Mwabyakiriye mute? Biragoye gusubiza ikibazo nk'icyo. Kuko ni ubutumwa bukomeye cyane burenze imbaraga z'umuntu. Nabyakiranye umutima wo kumvira gusa, kumvira Imana. Yantoye nk'umukristu, nk'umusaserdoti, kugira ngo mbe umwana wa Kiliziya, nk'umusaserdoti ngo mbe umuntu ufasha abandi kumenya Imana. Icyo rero naragisezeranye. Nasezeranye ko ndi mu buzima bwanjye bwose ndi umuntu w'Imana, ndi umuntu wa Kiliziya. Ibyo nzakora byose, aho nzajya hose, ari ukugira ngo ingoma y'Imana igere mu bantu. Nubwo binsumbye, binduta, ndetse biteye ubirebesheje, ubiyumvishije umutima w'umuntu, biteye n'ubwoba, ariko nabyakiriye mu kumvira. Kumvira Imana no kumvira abayobozi ba Kiliziya. Uriya munsi ubwo butumwa bwabagezeho nka gihe ki wahise wiyumva umeze ute ako kanya? Babitangaje nyir'ubutungane Papa Francisco. I Roma babitangaje ko nyir'ubutungane Papa Francisco yangize umwepiskopi wa Cyangugu ku isaha ya saa sita i Vatikani, hano mu Rwanda ku isaha ya Kigali hari saa saba. Nari ndi kumwe n'abasaserdoti bagenzi banjye tubana muri iyi seminari n'abaseminari tubana, haza abepiskopi babiri, nyiricyubahiro Musenyeri Smaragd umushumba wa diyosezi ya Kabgayi, na nyiricyubahiro Musenyeri Celestini umushumba wa diyosezi ya Gikongoro. Nari ngiye kuvuga ya Cyangugu, ya Gikongoro. Akaba muri iyi myaka yose Cyangugu itagiraga umwepiskopi, akaba yarashinzwe n'iyo diyosezi. Baraza rero nyine batubwira iyo nkuru iturutse i Roma. Ngiwe n'umutima wa bari babimbwiye mbere gato, ariko bambwira ko mbigumana mu mutima. Ariko abasaserdoti bagenzi banjye n'abaseminari nta kintu na kimwe bari bazi. Bamaze kubitubwira rero birumvikana muri kominote ahantu muba, iyo nkuru itera ibyishimo, baravuza akamu. Nuko nanjye ndabyakira, ngerageza gusaba Imana ngo izamfashe. Papa Francisco ni we waguhaye ubutumwa bushya bwo mu rwego rwisumbuye. Nta mwari mwarigeze muhura mu buzima? Ntabwo turahura mu buzima. Buriya Papa aba afite inzego zindi zimukorera, bafatanya umurimo wo kuyobora Kiliziya. Ubwo izo nzego nizo zageze aho duhurira tabizi, birumvikana. Hanyuma bamugezaho ibyo babona, ubwo rero amenya mu byo bamushyikirizaga, akora umurimo we wo kuntorera kuyobora diyoseze ya Cyangugu. Ni iki mugiye gushyira imbere kugira ngo mube umushumba mwiza? Isengesho ni ryo rishoboza bose, ab'Imana itora bose guhura n'Imana, ukayereka umutima wawe, ukayisaba imbaraga. Numva ari cyo cya mbere Kiliziya yantoje itoza n'abandi. Ikindi ni ugufatanya n'abandi umurimo wo kuyobora diyoseze. Nzagenda mwumva mwiga buhoro buhoro, ariko ndatekereza ku cya mbere cy'ibanze ari umurimo wo kumenya gufatanya n'abandi
mu bwubahane mu kumva bagenzi bawe mu kububaha no ku birumvikana nk'umuyobozi hari byinshi ugomba gutekereza ndetse ukaba wagisha n'inama n'abandi hari n'abepiskopi bakuru banje tuzajya dukorana muri byinshi nzajya rero nari mvuze gusenga hanyuma no kujya inama n'abandi no gufatanya n'abandi mugiye kuyobora diyoseze ya Cyangugu ifite abakristo ariko u Rwanda n'isi yose bari mu bibazo by'icyorezo cya COVID-19 cyahungabanyije abakristo mu buzima busanzwe n'ubuzima bwa roho birumvikana hari icyo mugomba kubibafashamo kugira ngo hatagira abatsikira abantu bo benshi barambwiraga bati felicitation muri ibi bihe bikomeye bya coronavirus nibyo koko uko iminsi yicuma ndagenda ntekereza kurushaho icyo dufatanyije n'abasaserdoti ba diyosezi ya Cyangugu abihaye imana abakristo muri rusange ndetse n'abandi bose b'umutima mwiza numva tuzashyira imbere ibintu bitatu muri iki cyorezo dusabwa cya mbere nicyo dusabwa n'igihugu cyacu isi yose n'igihugu cyacu by'umwihariko baratubwiriza gukaza ingamba zo kwirinda icyorezo twebwe nk'abakristo iyo ngamba uwo mugambi wo guhashya icyorezo twirinda turavuga tuti dushyiremo n'umutima wa gikristo umutima wa gikristo wo kumvira biturutse ku mutima atari kuvuga gusa ngo ni amategeko bantegetse tujye tuvuga ngo hari abantu bambara agapfukamunwa kugira ngo polisi itabahana twebwe turavuga tuti kwirinda umuntu wese w'umutima mwiza nabishyire mu mutima byumve ko ingamba za polisi ingamba za minisiteri y'ubuzima ingamba z'ubuyobozi bw'igihugu zo kwirinda coronavirus ari ingamba zisigasira ubuzima umuntu rero wese usigasira ubuzima ukunda ubuzima yagombye gushyira umutima mu kwirinda coronavirus ibyo batubwira aya mabwiriza yo kwirinda coronavirus kugira isuku bihagije gukaraba buri gihe gukoresha agapfukamunwa neza abaturage batadutizanya hari abaturage batizanya udupfukamunwa natwe tutafite izo nshingano zo navuga zo gutanga amabwiriza yo kwirinda mu buryo bw'amategeko nka polisi ariko mu buryo bw'itorero turashishikariza abakristo kutatizanya udupfukamunwa kushyira intera hagati y'abantu n'ibindi byose bituma twirinda coronavirus icyo ni cyo cya mbere kurikiza inshingano kurikiza amabwiriza duhabwa n'igihugu icya kabiri navuga ngo ni ubufatanye coronavirus itera ibibazo byinshi hari kurwara ku mubiri hari ukwiheba hari ubukene ntabwo turi abanyarwanda ntabwo turi abantu bakize cyane dufite duke ntabwo dufite ubukungu bwinshi ariko muri bike dufite umuco mwiza wo gufatanya ntekereza ko nk'umukristo nk'abakristo dukwiye kugira uwo mugambi tukawuhuza twese wo gufatanya mu bibazo biterwa na coronavirus ndatekereza nk'ubukene ndatekereza nk'uburwayi umurwayi niyo utamugeraho wanamutelefona ukamwihanganisha hari indi nshingano mbona muri uko gufatanya gutera inkunga yo gushima no guteraka umwete abaganga bacu ntibasigasiye ubuzima bwacu ngira ngo umuntu utakigira n'umwanya wo kuruhuka wo kwita ku muryango we akeneye ubufasha ni ukubaha morale abaganga bacu kubafasha kudufasha gufashanya mu bukene twahura nabwo udafite icyo arya abandi bamugoboke udafite isabune hari abaturage
ashobora kuba adafite isabune yo gukora isuku yo kugira isuku yo kwisukura abandi bamufashe ufite isabune acimburiraho mugenzi kugira ngo abashe ku mbese gufatanya icya gatatu mbona cyadufasha kwirinda coronavirus cyangwa se umugambi twa dukwiye kugira nk'abakristo muri iki gihe cyo kwirinda coronavirus no gusenga no kwizera usanzwe muri abanditsi b'ibitabo muzabikomeza muri zinkingano cya muhawe igihe cyose nzaba mfite akanya imirimo ngiyemo ni imirimo itwara igihe cyinshi igihe cyinshi cya mbere ni no kugishyira mu gukenera ubushyo bw'Imana hanyuma ngiza igihe kindi gito nasagura mbona cyashobora kumfasha ku kwandika nabyo numva ari umurimo wiyogeza butumwa nanyaruka nkagira utwo nandika mu hawe ubutumwa bwo kumwepiskopi cyangwa umushumba mu gihe muri iyi minsi ari kugaragara abapadiri bamwe bava mu murimo bakajya gushaka abagore ndetse no muri diyoseze muragijwe byigeze kuba mubona biri guterwa n'iki hari icyo mubona mwakora kugira ngo muse nk'ababikumira burya kuva mu nshingano z'ubusaserdoti bituruka ku mpamvu za buri wese ntabwo ari icyorezo ni impamvu buri wese agira bitewe n'urugendo yakoze n'ubuzima arimo muri icyo gihe n'ibibazo yahura nabyo muri iki gihe koko hari abasaserdoti babuvuyemo icyo numva nakora ni ugusabira isengesho ubw'igisengesho ni ikintu gikomeye ni ugusengera kiliziya kugira ngo abasaserdoti Imana ibakomeze kuko umusaserdoti ntakomera kubera ko abishoboye afite umutima mwiza gusa afite ibintu bigenda neza mu byerekeranye n'iby'abantu babona umusaserdoti ni uw'Imana imbaraga z'Imana nizo zimukomeza numva icya mbere ari icyo ngicyo icya kabiri ni ibisanzwe ni uku kwegera abasaserdoti numva Imana nifasha abasaserdoti ba Cyangugu tuzaganira bihagije buri wese ku giti cye dukora tujye twumve ko turi kumwe muri urwo rugendo rwo gukorera Imana uko nshoboye ikindi ni ukurera kurushaho gushyira ijisho ku baseminari bakuru abaseminari bakuru nibo basaserdoti b'ejo iyo bakuze neza biba byiza kurushaho nacyo ngira ngo ni inshingano y'umuntu wese wifuza ko abasaserdoti bakomera ndi cyubahiro musenyeri muragijwe diyoseze ya Cyangugu mu gihe abakristo be bari mu kababaro ko kwitaba Imana kwa padiri Ubald Rugirankuka ndetse hari n'ibiganiro ngira ngo byatangiye byo kuzana umurambo we mu Rwanda mwaba muzi aho bigeze byo kuzana umurambo we ntabwo mbizi neza cyakora nanjye ndabyumva ko biri mu nzira ariko bitarashoboka neza neza cyo twifuza nuko byashoboka Padre Ubald n'umupadiri witanze ku buryo bwinshi Imana yaramufashije ageza ivanjiri y'impuhwe z'Imana ku mitima y'abantu benshi cyane abababaye abarwaye abari kure y'Imana ni intumwa y'Imana yakoze byinshi muri iki gihugu ndetse no mu mahanga ni umuntu rero w'icyangugu numva yatanze umuganda ukomeye no muri diyosezi ya Cyangugu mu byo tuzakora byose tuzashingira kuri icyo kivike ntabwo ari wenyine n'abandi basaserdoti muri rusange ibyo bakoze ibyo bakora byose
cyane cyane ba bayobowe n'abepiskopi bayoboye iriya diocese nyiricyubahiro Musenyeri Tadeyo nyiricyubahiro nyakwigendera Musenyeri Damascene bakoze umurimo ukomeye ubwo ni ukugerageza gukomeza duhereye aho bari bagereje mwarimo baye nk'ababikomozaho hari ibikorwa bari diyasize ku gasozi k'ibanga ry'amahoro ubwo yitabaga Imana yari ari muri Amerika yagiye gushaka inkunga yo gukomeza kubaka aho hantu hari icyo mwatekereje gukomeza ibyo bikorwa no kubisigasira ntabwo ndabitekerezaho neza ariko numva ari iki ari ikintu cyiza uriya musozi w'ibanga ry'amahoro buri Imana mu migambi yayo ifite ukwiyobora ingabire itanga nkiriya nge numva yo ntekereje ibanga ry'amahoro nta nubwo ndahagera ko nzahagera ninjya kuhatura ariko ndazi uko bimeze ibyaho numva ari umusozi mwiza Imana izakomeza gufashirizamo abana bayo ndatekereza ko ari ugukomeza ibyo diocese ya Cyangugu yatangiye kuhashyira imbaraga gusigasira iyo ngabire kugira ngo ibashe kugaburira benshi abakristo ba diocese ya Cyangugu murabasaba iki kugira ngo mukomeze kuyiteza imbere ndabasaba ubufatanye n'ubwitange ubufatanye kuko kiriziya turimo dukorera no umuryango w'Imana umuco rero w'ubufatanye uri muri kamere ya kiriziya ntabwo ari musenyeri gusa ntabwo ari abapadiri gusa ntabwo ari abiyeguriye Imana gusa ntabwo ari abayobora abakristo bandi gusa ni umuryango w'Imana mu ngabire zinyuranye ndabasaba rero ubufatanye ndabasaba kandi birumvikana n'ubwitange umutima wo kwitanga kwitangira iyo geza butumwa kwitanga kugira ngo abantu bamenye Imana